Vsadil, já musela dělit si sama. Já jsem sama děti. Já musela dělit si sama. Ty se dal jíče, ale jíče. Não mãe, quanto é que o meu dinheiro? Já não há dinheiro, bicho, não há dinheiro com ele. Burro. Mas como vou na casa? Não há dinheiro, não há dinheiro. Ah, cara, não há dinheiro, não há dinheiro. Não há dinheiro, não há dinheiro. Já não há dinheiro. Já não há mais dinheiro. Era chato. Já não há mais dinheiro. Felicitación, felicitación. Sarama. Meza vites. Presho, aqui você. E você é do cachijo que é? Ah, na va cachijo. Nesse o que o oi, o oi. Ei. Kakure, kakura rambuza kujya gutangika ita kanangira kanansunika. Ukiyo namuhaye karita kuri yari ngiye babize samana. Reka da. Icya kabiri. Ei. Ya ni nese ko utanga nta muhaye karita tera yabara amwihorisa. Aya ara hanu mukanya batuvunye. Babavunye. Nakigiye kurangira. Kuri kakure se? Ah, muri defense. Bavunye. Bavunye umuntu mu defense ari wacu urakomeza uragenda bahita babona na coronel. Wareyo? Bavunye cyangwa icyo gihe ahubwo nta contact yabayahaye. Si kakure se ahubwo? Sinzi umuntu tipe akubise baro. Basa nk'abamuvunye ibigarutse ibiri karaze. Babonye coronel bajya kuyitera. Akiri hasi? Eh. Ntabwo mbyibuka pe. Niba nabyibuka neza ikarita zose nahaye Rayon Sports iz'ubugurye iriya nahaye Sugira iriya celebration utanayitanze banampana mvuga ngo nta muntu ugiselebura akorera ku yurire ziriya biriya byuma kuko impamvu itegeko ribivuga umufana ashobora kumukubita ikintu niyo mpamvu bavuga ko kurira kiriya cyuma ni kimwe no gukuramo umupira niyo mpamvu nahise nyimuha indi yakakure ni yayindi wayibonye yatangiriye naramubwira ati wakwigiyeyo yanga kuvaho mitaba ariwe mperaho yanike niba ubyibuka neza nawe namwihanije mbere none buriya nayingi ntabwo nari ngiye kuyiha yanike ahubwo mbere igihe yahitaga ncaho yambwiye amagambo mabi urumva ko zanini ikarita z'uburofa kabisa Ayo, I bakashije abana ariko ndavugane nyarakareka ni nibyo jiste nibyo naringiye kukubwira wabonaga koko abakinnyi bagera muri surface usibye Yannick wenyine kandi nawe byahita byanga yashutaga bakayikuramo kereka Yannick wenyine urumva rero yakina muri defense gakina guhera kuri gardi ikagera hagati ariko mu izamu wapi ariko hari umutipe wapitiye umuntu ariya hepfo ntiwamuhaje noneho muri gasoye wapiti Nick sikakure se erega ari amajone yose ugiye uyatanga kristia ari igihe mace yawe inapfa ahubwo niba ari ubwo barayinangiye no kugira ariko njye byanamfashije muri mita ya kabiri wabona kakure nanuza na Yannick bari hejuru cyane wabonye ko iranzi buri iranzi ari ibintu twavuganye turi kumwe nkurikiye nawe sinzi niba wabibonye iranzi nawe mwani iranzi wowe ugira umujinya kurusha aba
nubikora wenda gusohora. Arambwira ati iranzura n'ifite yange byata. Arambwira ati ntago ndi bubikorera rwose. Kandi arambwira ati byo koze nibyo nta mpamvu yo kutabaha ikarita kandi bakoze bino bintu rwose nahenda bishyigikije. Ariko wabonye ko muri mitaka bihubwo kuko nge nabaganirije mbere yuko dusohoka. Akure na Yannick na Ndoza na Rutanga. Arambwira ati mwakinye umupira ko nubundi muri witsinde. Mugakina umupira ariko nitwiteranye. Wabonye ko baje bagakina umupira na discipline rwose. Cha na kundi courage turavuga rwo ngo none kutanye Ah, isso.